nkuko mwayibonye kuri Tairo. Ndashaka kugira ngo nkubwire icyo umusore yifuza ko umuha, sibyo? Wowe mukobwa, ndashaka kugira ngo ubimenye uyu munsi, niki umusore yifuza yuko umuhereza kugira ngo mugumane cyangwa se murambane. Ndaguhereza ibintu 11 biragufasha gutuma umusore cyangwa se n'umugabo mushobora kuba muri kumwe nawe, ikintu cya mbere ahangaha ni iki? Ni ngombwa yuko wowe mukobwa umenya uburyo umusore akuganiriza mu marenga. Iki ni ikintu abenshi batajya basobanukirwa, kandi iyo utagisobanukiwe neza burya byica urukundo cyane, ugasanga yuko ubanye n'umuntu ariko utamuzi. Ugomba kumenya uburyo akuganiriza mu marenga, sibyo? Ashobora kuba yicecekeye ntanagire n'ikintu akubwira, ariko hari ikintu ashobora gukora ku mubiri we ukamenya uti wow, hari icyo ashaka kugira ngo nkore kano kanya, hari sinya nyoherereje kugira ngo mbashe gusobanukirwa n'iki ngomba kuba nakora. Reka mbabwire nk'urugero, wari wabona umubyeyi n'umwana iyo basa nk'aho basohokeye nk'ahantu, umwana burya bazi amarenga menshi cyane y'umubyeyi we, niba agize ikosa akora ritoya umubyeyi ashobora kumureba ijisho rimwe gusa, umwana akamenya ati wi, hari ikintu ngomba guhindura. So urabona yuko mu kutavuga hari ikintu ushobora kuba wakora kikagira icyo gitangaho mesaje kuri uwo muntu mugenzi wawe. So umusore rero ikintu yifuza yuko wamenya mu nzira z'urukundo cyangwa se mu byerekeranye urukundo, sobanukirwa neza, you know, uburyo akuganiriza mu marenga. Ikindi kintu yakwifuza yuko umuha ni uko umufata nk'umuntu uza mbere cyane mu buzima bwawe. Guys, ni kenshi usanga yuko dusimbuza abakunzi bacu ibindi bintu. Mu by'ukuri iyo yakuje mu buzima akenshi ni byiza yuko umuhereza ako gaciro, ukumva yuko niwe muntu uza imbere cyane mu buzima bwawe. Iyo rero wahaye umusore ako gaciro ukamwereka yuko ya nta wundi muntu uza imbere ye kuri iyi si, you know, uretse we, so ni ikintu kibanezeza cyane, bigatuma agukunda kurushaho kuko abona yuko ntawamusimbura, nyine niwe tujuru uza ku isonga. Ikindi kintu hano cya gatatu yakwifuza yuko wamuhereza ni uko umuhereza umwanya we umwite. Guys, niba hari ikintu gishimisha abasore kurusha ikindi cyose, niyo babonye wa mwanya wabo personnel, wa mwanya we yikoraho akavuga ati ngiye kureba umupira cyangwa se ngiye gukina imikino iyo ariyo yose, cyangwa se ngiye, you know, ahantu runaka ngiye gukora ibintu numva ni passionné nabyo, you know. Ni byiza yuko babona uwo mwanya wabo personnel rimwe na rimwe kugira ngo bezwe zabo zise nk'aho zigerwaho. Burya akenshi kugira n'urukundo ruse nk'aho rwaka cyane, sometimes ubukeneye ako ka space, naho iyo bihoze tujuru biri kumwe all the time, sometimes ubura n'icyo, you know, wakoraho kugira ngo urukundo rwongere rwake. Ariko urugero, niba asohotse nko hanze, you know, wowe mukobwa ukaguma mu nzu, hari uburyo ushobora kwitwararika yakwinjira akabona yuko uri umuntu mushyashya cyangwa se hari ikintu kidasanzwe kibayeho, cyangwa se nawe niba abonye uwo mwanya niba yihinnye nko hanze, you know, akaza avuga ati ya tonight ibintu biraba bimeze neza, sibyo? Noneho ukabona araje akuzaniye nk'ururabo, ntabwo arajya mu soko ngo agure urwo rurabo muri kumwe ngo aruguhereza ako kanya rugira icyo rumara. Ariko ibaze wamuhaye wa mwanya we wo kuba yajya hanze wenyine akagenda akabitekerezaho, you know, nasize umusheri wanjye, so reka ndebe yuko namugurira akantu, you know, kamunezeza. So baba keneye yuko babona uwo mwanya wabo kugira ngo bakore ibintu bishobora gutuma urukundo rwanyu rukura, cyangwa se nabwo ubwabo, you know, bakura umunsi ku wundi. So baba keneye ako kanya, ni ukukabaha kugira ngo, you know, bumve yuko bishimye nabo muri iyo relationship yanyu.
Ikindi ahanga uzirinde kumuca intege cyangwa se kuvuga ibintu bya byo byose biri negative muri uwo mubano wanyu, ahubwo gerageza mu miganirire yawe cyangwa se mu byo ukora byose uri kumwe nawe, gerageza umutere compliment, gerageza umutere you know morale. Iyo babona yuko bashyigikiwe kandi baterwa morale mu bintu bya byo byose bashobora kuba bari gukora, ni ibintu bibanezeza cyane kandi bakumva yuko wow, hari ikintu mfite nibitseho mu byukuri, cyangwa se mfite imari ikomeye cyane muri uru rugo cyangwa se muri uyu mubano wacu, kuko ndashyigikiwe kandi ndakunzwe kandi you know ibintu byinshi cyane umwereka bizamwereka yuko mu byukuri uri umuntu w'akamaro cyane mu buzima bwe. Ikindi ahanga baba bifuza yuko wabereka guys, ni uburyo uribuka iyo mukimenyana n'uyu musore, uribuka ya maraso ashyushye muba mufite, uribuka uburyo muba muhoberana, uribuka uburyo ibintu muba muri gukora ku nshuro ya mbere. Ni ibintu bo bifuza yuko bitazima bihoraho buri munsi. Ni kenshi yuko iyo mumaje guhararana cyangwa se mumaranye you know igihe runaka, usanga ibintu byose bisa nkaho biri kumanuka buhoro buhoro, ariko iyo bigumishije kwa kundi byari bimeze nka mbere, mu by'ukuri umusore uba umufatishije cyangwa se umugabo umufatishije hahandi avuga ati ntaho nzajya, kuko urukundo nahangaha ruri kandi ndakunzwe koko you know, nta kintu atangaragariza you know, wamukunze ku nshuro ya mbere na n'ubu mumaranye imyaka ibiri itatu, urabona yuko nta kintu cyahindutse, ibyo wamuhaga byose biracyari the same, rwa rukundo you know, uburyo wamuteteshaga buri kintu cyose uracyagikora. So bakunda yuko hataza kubaho impinduka na ntoya nk'uko wabakunze mbere ngo bize kugabanyuka kuko mumaranye igihe. Ikindi ahangaha menya igihe cyiza ugomba kumuganirizaho, sibyo? Tumusanganizanye ibibazo cyangwa se umuhamagare kuri telefone uri kumubwira ibintu byinshi cyane you know, ariko shakisha umwanya uzi neza yuko atuje kandi mu by'ukuri asa nkaho afite umwanya kugira ngo umuganirize. Ibi nabyo ni ibintu bibashimisha cyane kuko iyo babona yuko bafite igihe cyo kuganira kandi bafite ibyo bagomba kugusubiza ku mwanya wabyo batari mu mvururu cyangwa batari mu bibazo byinshi, ibyo nabyo birabanyura cyane. Ukamenya uti niba mfite ikibazo runaka reka ndindire atahe, reka numve yuko namuganiriza you know, atuje amaje kwiyuhagira yicaye ahantu hamwe you know, afite stress, then ukazana ibyo bibazo ugatangira kubimubwira cyangwa se ukamuganiriza. So bakunda yuko umuganiriza mu by'ukuri uzi igihe nyacyo gikwiye cyo kuvuga ibyo bintu ushaka kugira ngo umubwire. Ibyo nabyo rero ni ibintu bifuza cyane yuko bakorerwa umunsi ku wundi. Ikindi ahangaha bifuza cyane ni uko wakwirinda ikintu icyo ari cyo cyose mu by'ukuri bakumva yuko bakojejeho isoni, sibyo? Urugero uburyo ugomba kwitwararika cyangwa se ikintu ushobora kuba wakora mu by'ukuri cyatuma usa nkaho utayibara cyangwa se utesheje agaciro izina ry'umuryango. So icyo ni ikintu bifuza yuko kitabaho cyane muri urwo rugendo rw'urukundo. So ni byiza yuko wirinda ikintu icyo ari cyo cyose uzi yuko cyakora kandi kigasa nkaho kimukojeje isoni cyangwa kumva yuko ataye power hanze ahangaha. So ni byiza rero kumenya ibyo ukora kandi uzi neza uti ndakora ibingibi kuko nzi yuko hari umuntu ushyigikiye kandi ntashaka kugira ngo nkoze isoni you know. Amakosa abaho ariko akenshi iyo wicaye ugatekereza uti iki kintu ngiye gukora mu buryo ngiye kwigaragazamo ese byaba biraza guhesha isura nziza ngewe cyangwa se umusheri wanjye you know, ibyo ni byo ukabitekerezaho mbere yuko ubishyira mu bikorwa. Ibyo rero ni byiza cyane iyo umuntu yabikubonyeho, umusore muri gukundana yabikubonyeho, ni ikintu kimufasha cyane mu gutuma mu by'ukuri agukunda cyane kuko abona yuko uri inyangamugayo. Ikindi mwereke yuko umwubaha, burya kubana n'umuntu ni byiza yuko umwereka yuko umwubaha, sibyo? Kuko iyo werekanye yuko umuntu umwubaha
nta kabuza nawe azakureka yuko kuba uko byerekana indangagaciro zawe uburyo warezwe you know iyo rero umweretse yuko mu byukuri ari uwagaciro imbere yawe kandi umubashye you know ntumuminimize ntumwereke yuko ari umuntu dafite you know icyo agomba kuvuga hari imbere yawe so aho ukamwubaha you know haba mu bitekerezo aguhaye cyangwa se haba ibintu byinci bitandukanye aho wamwereka ikinyabupfura ni ibintu byiza cyane bifasha urugendo rwanyu iyo urimo urakundana n'umukunzi wawe so ni byiza yuko wiga kubaha kugira ngo icyo kintu ukigereho reba ikintu uzi neza yuko ashobora kuba akunda gerageza ukimushyigikiremo guys kuko ni kenshi usanga yuko abakobwa surtout binubira ibintu abasore bashobora kuba bishimiye iri ni kosa rikomeye cyane nakubwira yuko rica intege cyane umuntu uwo ari we wese wabona yuko ashyizwe hasi kuko hari ikintu yishimira gukora ariko wowe ntukishimire nakubwira yuko rero abenshi bashobora no kubivamo kuko iyo babona yuko badashyigikiwe mu by'ukuri bibaca intege cyane bakavuga bati n'ubundi se uyu muntu ndakundana nawe mu by'ukuri mbona yuko ari kunshyira hasi urugero nkunda kuba na voyage ariko kuri we ntago abikunda cyangwa se nkunda kuba najya koga muri piscine ariko kuri we ntabyishimira you know hari ikintu ushobora kuba ufitiyemo inzozi mu by'ukuri ariko iyo ubonye umuntu ugushyigikiye icyo kintu no matter what uzakigeraho so kugira ngo rero umenye yuko umusore mu by'ukuri agomba kugukunda by'ukuri nuko ugomba kumushyigikira mu bintu uzi neza yuko akunda kandi ubona yuko mu by'ukuri bimininga cyane ibintu byinshi ku buzima bwe ikindi kintu ahangaha irindi kintu gishobora gutuma umwandagaza cyangwa se umuvuga nabi hands guys ikindi kintu nakubwira yuko kivuna abasore cyane iyo ukundanye nabo urugero ugasohora nk'amabanga y'urukundo rwanyu ugahamagara nk'inshuti cyangwa se abandi bantu you know ukababwira buri kintu cyose gishobora kuba kiri gutambuka mu rukundo rwanyu wa musore akaza kubimenya ni ibintu muri makeya nakubwira yuko bibavuna cyane ukabona yuko kugira ngo bagire ikintu cya trust muri wowe birabagora cyane so ni byiza yuko wirinda ikintu cyatuma umwandagaza hanze cyangwa se umuvuga nabi ni ikintu kizakwambika igikundiro kuri uwo musore nabona yuko iki kintu kitakuranga ikintu hano cya nyuma ni ikihe iyo umusore yabonye yuko mu by'ukuri muri wowe ufite umutima wo gusenga kandi ukanamusengera nta kintu nakubwira yuko kiruta ibindi byose navuze aha ngaha nko kubona umushyira mu masengesho buri munsi muri gusenga cyangwa se ukamwereka Imana icyo ni ikintu gituma umusore mu by'ukuri akwishimira akagukunda akabona yuko mu by'ukuri nta kintu kizima ushobora kuba wamwifuriza kiruta kuba one day mwembi muzabona ijuru you know so icyo rero ni ikintu cyiza cyane nakikubonaho akabona yuko usenga akabona yuko umusengera akabona yuko usengera umuryango ejo cyangwa ejo bundi mushobora kubona you know kuko murahorana ni bangahe se mushobora kuba muri kumwe mbere yo gutandukana gira mugenzi wawe ati ya reka dusenge kuko tugiye gutandukana you know kuko burya you never know ibintu byinshi biba biri gutambuka ni byiza yuko mufata n'uwo mwanya mukicara mukereka Imana muti God thank you kuba waraduhuje urakoze kubwo uri kutushyira hamwe hari ibintu byinshi biri guhinduka mu buzima bwacu you know hari inzira uri kuducira kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi tuzagere ahantu runaka you know so, ni byiza yuko fondasiyo y'urukundo iyo ari yo yose mu by'ukuri ihagararira ku Mana sibyo ushobora kuba uri umuyisilamu ushobora kuba uri umudive ushobora kuba uri umupantekote ushobora kuba uri umurokore uri umugaturika icyo waba ari cyo cyose mu by'ukuri reka relationship yanyu ize guhagarira ku Mana musenge Imana mugire Imana muti you know uru rugendo ntago rworoshye ni ibintu byinshi dushobora kuba twacamo ni ibintu byinshi uhura nabyo iyo umaje gushaka
kuko niho handi uba uri kumenyana n'umuntu you know burya umumenya neza iyo mwabanye mu nzu so ibyo byose ugatangira ukabisengera muri iyo fiancée cyangwa se muri iyo copinage you know ntiwibagirwe imana imana burya nidushoboza imana niba yaduteguriye uwo muntu imana iba izi buri kintu cyose kizaba ku buzima bwawe ndetse nuwo muzahura nawe nibi bintu rero 11 nagiraga ngo mbereke bituma umusore mu byukuri akwiyumvamo cyane kandi akagukunda umunsi ku wundi bitewe n'uko yabonye yuko wigaragaje muri ibi bintu byose 11 maje kubahereza waba wifuza yuko nakongera kuvuga kuri iyi topic nkabaha izindi ingero nyinshi zifatika niba ukeneye video nyinshi nyizi ngizi unyandikira aho hasi muri comment uti yego uziduhe kugira ngo mbashe kumenya ni bangahe bifuza yuko natanga inama nyizi ngizi muri video y'ubutaha naho utaha rero imana ibarinde aho muri hose ciao bye bye.